Yes ashimwe uramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza Imana iguhe umugisha kugirira Imana inyota na muntu wa mu ijambo ry'Imana ngo yongera ryiyongeze adafite Imana inyota ariko mu by'ukuri nibyo bidukwiriye nk'abana b'Imana bari muri rugendo rwo kwitegura kuzajya kubana n'Imana mwijuru ubuhomba cyane yutagaburira ubugingo bwawe ijambo ry'Imana miraba izakubasha ingorane zizakubasha kuko ntabwo tuzikingira zitugeraho pe twese kandi zitugeraho mu buryo butandukanye ariko harabo zisanga buzima bwa bumeze nk'ubwatsi ku rutare n'ukuri zigatambuka zikabasiga bagakomezanya n'Imana yabo urugendo rero tutagwijije muri Imana mu mitima yacu buzima bwacu bumera nk'ubwatsi ku mucanga Imana ibiturindi dufatanye uru rugendo mwuka wera bigushoboze kandi ubihoremo bibe ubuzima ntabwo ari ibintu byo gukora twabyutse neza ntabwo ari ibintu byo gukora dufite iminsi y'amasengesho ntabwo ari ibintu byo kubamo tukumva tukwakundi umuntu aba yumva yifitemo ububyutse mu by'ukuri umwana w'Imana muzima ntakwiriye kugiramo ububyutse bw'iminsi iminsi itatu kwezi cyumweru bikongera bigasinzira oya umwuka wera bigushoboze kandi nawe ubyifuze kugira inyota y'ijambo ry'Imana ihoraho yego ihoraho Imana iguhere umugisha turimo turasoma Zaburi turacya mu gitabo cya Zaburi turimo turasoma Zaburi 130 134 135 turazifatanya kuko zifite amagambo magufiye Iyi Zaburi 133 itangira ivuga ngo ni indirimbo ya Dawidi yamazamuka dorere erega ni byiza ni by'igikundiro kw'abavandimwe baturana bahuje bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe agatembera ku bwanwa mu bwanwa bwa Aroni agatembera ku misozo y'imyenda ye kandi bimeze nk'ikime cyo kuri Hermoni kimanukira ku misozi y'i Siyoni kuko aho ari uwiteka yategekeye umugisha ari wo bugingo bw'iteka ryose amen nkunda uburyo iyi zaburi itangira imeze nk'umuntu waryohewe nk'umuntu utangaye ngo dorere urumva birimo ubuzima dorere erega ni byiza ni by'igikundiro kwa bavandimwe batura nabuje ibi ngibi bitwereka agaciro Imana iha guhuza Imana iha ubumwe bw'abantu niyo mpamvu Satani iteka mu ntambara ateza gutandukana atandukanya abashakanye atandukanya imiryango azana inzangano hagati y'abana n'ababyeyi azana inzangano hagati y'abantu bakorana azana inzangano n'amakimbirane hagati y'abantu basengana Satani ni utanya ariko Imana iryoherwa no guhuza niyo mpamvu ukwiriye kwiyemeza kuba umwagenti w'ubumwe umukozi ukorera guhuza abantu Imana itubabarire aho twaba twaratandukanyije ariko tuba abantu none ubunga bahuza byeye kuguturukaho kurwawe ruhande uyu mwanditsi rero wa Zaburi cyangwa se Dawidi aratanga arava ngo ni byiza kandi by'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje hanyuma agatanga ikigereranyo kimeze nk'ibyo yaratuyemo naho arebe ngo bimeze nk'amafuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe agatembera mu bwanwa bwa Aroni agatambira yumvaga ibyo bintu by'agaciro azi cyangwa se afite akongera akanagereranya n'iki kime cyahoraga ku musozi wa Hermoni ngo rikikamanukira ku misozi y'i Siyoni kuko ari ho ngaho uri witeka yategekeye umugisha arimo aravuga ubwiza arabigereranya n'ubwiza butangaje twebwe uyu munsi tuvuze ibi bintu ntabwo twavuga imisozi ya Hermoni ntabwo twavuga ubwanwa bwa Aroni twaba dufite ibindi bintu tuvuga bigendanye n'ibyo twita byiza uyu munsi none ariko batwereka ko iyi zaburi irimo umunezero w'umana uza n'igikundiro gitangaje biza ahantu hari ubumwe abantu ahantu bahuje guhuza ni imbaraga guhuza ni ibintu Imana itangarira none ugurira kukiza ntako bisa Imana igushoboze kandi gukoreshe kugira ngo ugende wunga uzana ubumwe aho utambuka hirya no hino ijana 34 indirimbo nayo yamazamuka ni muhimbazo w'iteka mwabagaraga uw'iteka mwesemwe bahagara ninjoro mu nzu y'uw'iteka mumanika amaboko yanyu muyatunza hera muhimbazo w'iteka uw'iteka guhumugisha uvisioni ni waremye ijuru n'isi izawe nanone iranejeje iragaragaza abantu basenga cyangwa se bari mu buturo bw'Imana mumanika amaboko yanyu muyatunza hera muhimbaze uw'iteka hanyuma bikarangiza bitubwira ngo uw'iteka duhumugisha uva isioni uyu munsi isiyoni twagiranye n'ubuturo bw'Imana cyangwa se mu kubaho kw'Imana icyakora bo babaga bavuga ahantu hafatika ahantu bajyaga bajya gusenga ahantu bajyaga bajya guhura n'Imana niko byari bimeze ariko uyu munsi Imana yacu iri hose Imana iguha umugisha uva ku ntebe yayo niko twabivuga uyu munsi hanyuma nawe umanika amaboko cyangwa usenga yaba ninjoro yaba mu gitondo Imana ibiguhera umugisha nta sengesho ry'abakiranyutsi na rimwe ritakara hasi ngo nimuhimbaze uwiteka mwabagaraga uw'iteka mwese mwe babandi bahagarara mu ijoro mu nzu y'uwiteka abantu bafite Imana umwanya icyamukaba muri abo bantu dukomeje kuri Zaburi ikurikiraho iyo Zaburi yafite amagambo 30 gusa dukomeje kuri Zaburi ikurikiraho 135 itangira ivuga ngo haleluya nimushime mwabagaraga uw'Uwiteka bahagara mu nzu y'Uwiteka mu bikari by'inzu y'Imana yacu mushimire Uwiteka yuko Uwiteka ari mwiza muririmbira izina rye ishimwe kuko ari iry'igikundiro kuko Uwiteka yitoranirije aba Yakobo Abisiraheli yabatoranije kuba amaronko ye cyangwa se kuba umwandu we nabe
arabafite na numutungo we ariko zikuba umutungo w'Imana uziko utapfa gukorwaho uko wiboneye ngo kuko nzi yuko witeka akomeye kandi yuko umwami wacu asumba ibigirwamana byose icyo witeka ashaka cyose ajya gikorera mu ijuru no mwisi mu nyanja ni muhengeri hose muyane magambo moko y'Imana ntiyimirwa ntago yimirwa ari giye tubona imirimo ya satani mwisi imirimo y'abakomeye kandi babagize ibana bitwa n'ishyirwa mu bikorwa ariko reka mbwire ngo amaboko y'Imana ntiyimirwa icyo yagambiye gukora iragikora ngo acumbisha ibihu bikava ku mpera y'isi aremera imvura imirabyo asohora umuyaga mu bubiko bwe niwe wakubisa abana b'ifuro muri Egiputa arabica aba abantu n'abamatungo yohereje ibimenyetso n'ibitangaza hagati yawe Egiputa kuko farawo no kubagara uno kuri farawo no kubagara gube bose habwo abantu bibaza ngo ariko Imana irakiranirwa ni gute yakwica abana ase abana sakarengane kabakoreho bari bataramenye ibyo nibyo oya igi Imana yakubitishaga bira byago byose bimuri Egiputa yabaga kubita ikigirwamana runaka byose byari bifatanye n'ikigirwamana runaka byo basengaga ibyo bizeraga Imana rero hari hageze ko ishyira izina ryayo heje no muri kiriya gihugu kandi farao warananjirwa umutima we mu byukuri Imana ijya kunangira umutima wa farao n'ubundi farao yari yinangi kandi ibyo turabibona no mu ijambo ry'Imana no mu isezerano rishya iyo tunangirwa imitima yacu Imana ishobora kuturekera mu kunangirwa kwacu cyangwa mu bubi bwacu ku murongo wa 13 izina rya Uwiteka rihoraho iteka ryose urwibutso rwawe Uwiteka ruhoraho ibihe byose kuko Uwiteka azacira imanza ubwoko bwe kandi azahindurira abagaragu be umutima ibishushanyo abanyamahanga basenga ni ifeza n'izahabu umurimo w'intoki z'abantu bifite akanwa ntibivuga bifite amaso ntibirora bifite amatwi ntibyumva kandi nta mwuka uri mu kanwa kabyo ibi niyo tubisoma hari igihe wibwira ko bitabaho ariko niba umuntu ashaka kujya mu nzu y'abapfumu bakamuha akantu kamurinda akantu kadahumeka akantu kagahuka inyamaswa cyangwa k'icyatsi cyangwa k'igiti cyumiye cyangwa kibuye ryatowe ngo kumaze kunyanja ahantu runaka ibyo bintu bitandukanye umuntu akemera kurindwa n'icyo kintu cyangwa akakimanika mu nzu ye cyangwa akakimanika mu marembo y'urugo rwe cyangwa akakitera mu muryango w'ubucuruzi bwe mwene ibyo bintu nibyo ibingibi ibyo abanyamahanga basenga ntago bivuga ntago bifite intoki ntibikora ariko umuntu muzima ufite ubwenge akabyizera reka umwami Imana agukure muri ibyo bintu bitagira umumaro nasanze bijya bibaho n'abantu bari mu nzu y'Imana kaguruka mu kari mu nzu y'Imana kandi kaguruka ari mu nzu y'abapfumu ntago Imana ibuze imbaraga zo kuguha umugisha ntago Imana ibuze imbaraga zo gutabara nubona byanatinze uzategereza wiri uvuga uti Imana ndagutegereje nubwo bari bambwira ko mu nzu y'abapfumu byakoreka ariko misemo kugutegereza Imana iguhe izo mbaraga uva ku murongo wa 19 ngo wanzu y'Abisiraheli we muhimbaze Uwiteka wanzu y'Abaroni we muhimbaze Uwiteka wanzu y'Abalewi we muhimbaze Uwiteka mwabo wa Uwiteka mwe muhimbaze Uwiteka bahimbarize Siyoni Uwiteka utuye Yerusalemu haleluya iyo bavuga izi nzu z'ukuri z'Abaroni n'abandi mba numva washyiramo ni yawe ugashyiramo umuryango wawe ukavuga mu izina muryango wanje cyangwa buzima bwanje ngiye ubwanje nibingize mureke duhimbaze Uwiteka muziko imitima yacu tuyibwira nibi turimo tukabibwira kuko isi bishaka kubirengera ngo icubye ishimwe ry'Imana mutima wawe icubye guhimbaza ku Imana mutima wawe ibimareho uzajya wibuka rero ubibwira umutima wawe nibigukundira kubwo ubuntu bw'Imana ufite umuryango ubibwira no muryango wawe muryango wanje mu izina runaka kuko Imana ituze mu mazina muhimbaze Uwiteka Imana igumugisha umwami Imana agira umwanya mu buzima bwawe no mu bawe ugira umunsi mwiza urakoze kuba mu ijambo ry'Imana.